duherutse gusurwa n'umuyobozi w'uburezi ku rwego rw'umurenge wa Gacaca, atugira inama ko umwana wese yakagombye kwiga afite intego. Natwe rero twikoze mu mitana tuzana systeme yitwa EduGuide. Ni impine y'amagambo Education and Guide, tuyita EduGuide. Iyi systeme yacu buryo ikora, usubiza ibibazo birimo utubazo dutoya, intego cyangwa se ikaguha intego bitewe n'uko wasubije bya bibazo. Aka kanya rero tugiye kureba ni gute wayigeramo, ni gute wasubiza ibyo bibazo, ni gute wabona ibisubizo byawe ariyo ntego yawe. Turafungura Microsoft Edge, niyo web browser dufite, tutayipinge gs gakolo mu nyuguti ntoya .github.io/web, ubundi duhitinge enter, tubone page iragaragaye. Iyo page ni ya gs gakolo. Nkuko nababwiye, iyi ni systeme yo ku rwego rw'ikigo cyacu. Noneho murabona ibintu bihari kuri iyo page. Tujye kuri EduGuide tuyimeze. Umaze gukirika EduGuide, baraguha ikaze kuri EduGuide system. Ushatse wanasoma EduGuide system ibyo ikora. Umaze kuyisoma urakirika Riazek. Kiritse kuri Riazek naho turabona indi page ikugaragariza icyo Riazek cyari cyo, ndetse n'abadufasha mu kugayidinga no gukansaringa abanyeshuri. Dukirike login. Ahangaha rero sasa niho tugeze. Turebemo ishuri twigamo, Senior 3A. Dushyiremo nimero. Iyi nimero rero turashyira aha, ni nimero y'umunyeshuri kuri liste yo mu ishuri rye, ariko tukongeraho n'inyuguti ya A. Bivuze ngo uwo munyeshuri ari muri Senior 3A, kugira ngo ataza guhuza nimero n'undi uri mu irindi shuri. Dushyiremo nimero, urugero tugiye gushyiramo 11, twongereho na A biri muri capital letter. Dukanda akajisho turebe ko ibyo twanditse ari byo, twemeza ngo dutangire test. Test yacu irafunguka. Afungutse n'akabox tudashaka, turagakuraho. Hano murabona amazina, student name, turayuzuzamo. Hano hasi hari n'ibibazo, kone twa tubazo turi buze gusubiza, muratubona. Turandikamo amazina. Reka dufate urugero, tugiye kwandikamo Mugenzi Eric. Twanditsemo Mugenzi Eric. Dushyiramo student number ye, turayizi ni 11. Turashyiramo 11. Nta A ihari kubera ko twongeraho A turi kugira ngo twinjiremo. Dushyiraho class ni Senior 3A. Dushyiraho nimero y'ababyeyi. Ngomba gushyiraho nimero y'ababyeyi kuko tuyikoresha muri discipline. Noneho turebe ibibazo turasubiza.
I like helping people solve their problems. Jewe uyu munyeshuri mugenzi Eric tugiye kugaragaza ko akunda ibintu bijyanye no gukorana n'abantu, nibyo akunda. Hano rero ubwo turavuga ko akunda gukemura ibibazo by'abantu, ubwo akunda gufasha abantu. Niba akunda gufasha abantu rero turabyemeza. Not like me bivuze ngo ntago abikunda. Somewhat like me abikunda gake. Mostly like me arabikunda. Exactly like me abikunda cyane. Nuvuga ko uyu munyeshuri wacu turi gukorera hano ndetse kagomba kwikorera, ni urugero turi gufata. Twemeza ko akunda gukemura ibibazo by'abantu, dushaka tubaye nkaho uyu munyeshuri wacu akunda ibintu bijyanye no gukorana n'abantu. Ibibazo byose birimo ko akunda gukorana n'abantu turemeza ko abikunda. Hano turahitamo exactly like me, akunda gukemura ibibazo by'abantu, akunda gufasha abantu. Enjoy fixing, akunda kubaka, oya ntago abikunda. Like working with tools or machinery, ntago abikunda. Tumanure kugira ngo dusubize n'ibindi. I take pride in working with my hands, ibyo ntago abikunda. I prefer active job over sitting all day. Turemeza ko abikunda gake, turemeza ko abikunda. I enjoy doing research and solving complex problems. I like questioning why things happen. I enjoy trying different solutions. I like reading and learning new things. I believe everything has a logical explanation. I enjoy drawing, singing, or dancing. I like thinking in creative or unusual ways. Tuzamure dukore ibikurikira. I enjoy doing things differently. I enjoy music. I enjoy working with other people. Yes, ibi ndabikunda. I enjoy listening to and helping others. Ibi ndabikunda cyane. I like teaching others what I know. Ndabikunda cyane. Enjoy comforting people in distress. Ndabikunda cyane. I enjoy care-based activities like helping the sick. Ndabikunda cyane. I enjoy working in a team. Birumvikana kubera nkunda gukorana n'abantu, ubwo nkunda gukorera muri team. I like making decisions and leading others. Ndabyemera cyane, ndabikunda. I enjoy public speaking or presenting. Ninjye ndabikunda cyane. I enjoy being a leader or entrepreneur. Exactly. I enjoy starting a new project or business. Wapi ntago ninjye. I enjoy jobs involving sales or networking. Ninjye. I like using schedule and following organized plans. I like working on structured tasks. Tumanura gake gake tureba. Enjoy doing tasks the same way every time. I like working on structured tasks.
none nje gake. Enjoy doing clerical record keeping work. Naho ndasubiza ko ari gake. Noneho maze kureba ibintu, ese nibyo navugishije ukuri, nemeze yego niba navugishije ukuri, ubundi njyohereze ubundi ntegereze ko barambwira okay, hano bambwiye ko byagiye ngo nabyohereze. Bimaze kugenda ndongera nsubire hejuru, nsubire inyuma, nongere nsubire inyuma, ngere ahanditse result, ubundi ngera ahangaha, aha niho ndandika umubare 11 niyo student number yanjye, nongere nshiremo ishuri, ubundi nkirike search kugira mbone ibisubizo ngibi byaje. No kuvuga ngo system impaye code senior 3A ishuri ryanje umwaka, none ya nimero ya code ya student number, none na code bamayitwa social enthusiastic. No kuvuga ngo hey Mugenzi Eric, according to your exec result, you are likely to be high school teacher, social worker, motivational speaker, human resource officer. Urabona ko intego yanjye niyo kuzaba high school teacher, iyo kuzaba a social worker, iyo kuzaba a motivational speaker, kuzaba human resource officer. Urabona ko nkuko nabitekereje ko nshaka ibintu byo gukorana n'abantu, intego yanjye ni iyi rero. Umwana yandika iriya code kuri cover y'ikayi ye, buri gihe akajya areba yakayi, buri kayi yose y'isomo yiga akabyandika, yamara kubyandika akajya afungura ikayi akareba, bikamwibutsa intego ye yihaye, ubundi agakora cyane ngo atsinde kugira ngo intego ye y'igihe kirekire yashizeho izagerweho. Mwakoze gukurikirana iyi tutorial, murakoze cyane, Imana ibarinde.